ku cyumweru mu gitondo muri Gym Tonic Inyamirambo tuhasanze abantu bakora siporo zitandukanye biganjemo abagore, abagabo ndetse n'abana. Barakora siporo zo kugabanya ibiro, abandi bagakora izo kubaka umubiri. Barahamya ko gukora siporo byabaye ingirakamaro mu guhindura ubuzima bwabo. Natangiye siporo 2009. Nari mfite ibiro 35 ariko ubu ngeze ku biro 52. Izi myaka hafi nkorera hano siporo. Naje mfite ibiro 90 none ndi ku biro 70. Uko icyo nashishikariza abandi nuko nabo bakwitabira gukora siporo. Naje mbyibushye, nari mfite akadaho gatoya ariko nakoze abdomino mu buryo buhagije, ubu nsigaye meze gutya. N'abandi baje nkabere kuko nari meze nabo barakora bararyoshye. Indu yikoze iragenda, umubiri wawe ukora ukaza, wabireka bikagenda. Mu by'ukuri siporo ntabwo ari iy'abantu bahaze, ahubwo siporo ni iy'abantu bamenya agaciro ka siporo, kuko siporo ari ikintu cyinshi igenda ihindura mu mubiri wacu, iturinda indwara nyinshi, igatuma ari n'ahantu henshi twagera kubera siporo. Abafite imirimo bakora buri munsi bakunze kugaragaza imbogamizi yo kutabona umwanya uhagije wo gukora siporo. Gusa Maniraguha Anacre ukoresha siporo muri gym ubimazemo imyaka igera ku 10 ashimangira ko gukora siporo bidasaba kwiriza umunsi, ahubwo ko agahe kose umuntu abonye yakabyaza umusaruro agakora siporo akarushaho kugira ubuzima bwiza. Ni siporo dukora tugendera kuri rhythm ya music, tukagenda dukoresha imbaraga tuzamuka gake gake, birumvikana rero ko tugenda tuzamuka niko tujya dutwika nyine izo karori. Ahubwo bya bitesa n'agahe umuntu avuga ngo abura umwanya wa siporo. Siporo singa ngombwa ngo kuyikora muri rusange nkuko wabonye nyine wabibonye aha. Ushobora no kwiha gahunda iwawe niyo ya 33. Ubundi byakabaye byiza. Byakabaye byiza yuko ukuze ngo umubiri ukenera kurya umunsi ku wundi. Iyo uzi umunsi ku wundi wakagombye gukora 33. Kuko burya siporo ni ikintu twavuga ko kitanagoye, ushobora gufata akagozi ugasimbuka, ushobora kugira utuntu dukora mu rugo. Ariko nanone bivuze ngo udashoboye kwikoresha cyangwa se ngo ukoreze zo mu rugo, uza no muri gym ugahura n'abandi nyine bakakumotiva. Mu rwego rwo gushishikariza no gukangurira Abanyarwanda siporo, Umujyi wa Kigali washyizeho gahunda ya siporo rusange iba buri kwezi, aho imihanda imwe n'imwe ifungwa maze abantu mu ngeri zitandukanye bagahura bagakora siporo ibafasha kugira ubuzima bwiza ndetse no kwirinda umunaniro mu kazi. Didas Nibizi, Flash TV, i Kigali.